稣你为受的阿主你有推过的人你没把把路你别啊卡图苏山啊西tugiye kumva ijambo ry'Imana ikimana yaduhamagariye kuri uyu munsi nabasabaga gutega amatwi ntabwo ari umwanya munini ariko uyu mwanya nawo ni uw'ingenzi mu materaniro kubera ko tuvugira imbere y'Imana byinshi rero umwanya ugeze kugira ngo Imana nayo ivuge mwagize neza kuza mu nzu y'Imana Imana ibahe umugisha intambwe mwateye Imana izibone kubera ko iyo turi mu by'Imana nk'uko Imana nayo iba mu byacu rero mbere yo kumva ijambo ry'Imana Imana yampaye reka dusenge Mana turagushimiye ugira neza turagushimira kurinda kwawe Mana waraturinze twebwe twese utugirira neza twabonye gukora kwawe mwami icyubahiro n'icyawe wakoze rero kudushoboza kuza mu nzu yawe watugiriye neza ntago ari benshi babona aya mahirwe yo kuba mu nzu yawe ariko twebwe mwami kuko twayabonye turabigushimiye reka rero ijambo ryawe rimanukane imbaraga rizeretse indi mitima yacu ijambo ryawe rigera aho ridukora n'aho ridushyira kandi icyubahiro gikomeze kubica ibihe bidashira byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen ijambo ry'Imana rero Imana yampaye kuri uyu munsi turarisoma mu byakozwe n'intumwa igice ni cya gatanu turasoma ku murongo wa 34 tugeze ku murongo wa 39 reka tuhasome mu izina rya Yesu ariko mu rukiko umufarisayo witwaga Gamaliyeli wari umwigishamategeko wubahwa n'abantu bose arahaguruka ategeka ko baheza intumwa akanya gato maze arababwira ati yemwe bagabo b'Abayisiraheli nimwitonde mumenye uko mugirira aba bantu muzi ko mu minsi yashize Teyuda yahagurutse avuga yuko ari umuntu ukomeye nuko abantu avuga ko ari umuntu ukomeye nuko abantu nka 400 baramukurikira bukeye aricwa abamwumviraga bose baratatana bahinduka ubusa hanyuma ye mu minsi yo kwandikwa haduka umunyagariraya witwa Yuda agomesha abantu benshi baramukurikira nawe aricwa n'abamwumviraga bose baratatana kandi none ndababwira nti muzibukire aba bantu mubarekure kuko iyi nama n'ibyo bakora nibiba bivuye ku bantu bizatsindwa ariko nibiba bivuye ku Mana ntimuzabasha kubatsinda mwirinde mutazaboneka ko urwanya Imana iri ni ijambo tugiye kuvuga mu kanya gato cyane hari mu gihe cy'intumwa Yesu amaze gusubira mu ijuru azisize mu isi mu by'ukuri cyari igihe gikomeye kuko nk'uko mubizi Yesu yabaye mu isi arangwa aranicwa arahambwa ku munsi wa gatatu arazuka yereka abigishwa be yereka rubanda igihe rero cyarageze asubira mu ijuru asubira mu bwiza bwe ariko asiga misiyo ku isi ayisigiye intumwa n'abigishwa be kugira ngo bamamaze ubutumwa bwiza ntabwo byari byoroshye ko bamamaze ubutumwa bwiza kubera ko abantu ntabwo bashakaga kubwakira ahubwo barabatotezaga bakabarwanya bakabarenganya aha rero ngira ngo ijambo nyamukuru tugiye kureba nuko gukorera Imana cyangwa se ibintu twinjiyemo bya Yesu ni ibintu bikomeye kuko ahangaha niho ijambo riri ko turi mu bintu bikomeye kandi tugomba guha agaciro kandi tukabihagararamo neza kandi tukabigumamo neza aha rero intumwa zararenganye zishwe urupfu rubi barabafataga bakabashyira mu nzu z'imbohe ibintu nk'ibyo murabizi cyane aha rero bari bashyizwe mu nzu y'imbohe noneho babakuramo babazana imbere y'abanyarukiko bababuranishaga nyine buri gihe byari ibihe bitoroshye noneho barababuranisha mu by'ukuri barabacecekeshaga
bababwira ati ntabwo dushaka ko muvuga iryo zina rya Yesu, ntabwo dushaka gukomeza kubikwiza mu bantu, ntabwo dushaka abantu bamuyoboka, ntabwo dushaka abantu bamwemera, ibyo murimo ntabwo tubyemera, bakabatoteza. Ariko reka nkubwire, ntabwo bacitse intege, ntabwo bacitse intege, ntabwo babiretse, ntabwo ibikangisho byabateye ubwoba, inkoni bakwitwaga ntabwo zabaciye intege, ibitutsi batukwaga ntabwo byabaciye intege, kubashyira mu mazu y'imbohe ntabwo byabaciye intege, kubica urupfu rubi ntabwo byabaciye intege, barakomeje. Noneho rero Imana nziza, Imana y'urukundo itagira uko igenza, uyu munsi bari babazanye imbere y'abanyarukiko bababwira ngo barashaka ko baceceka ntibazongere kuvuga iryo zina, barashaka ko batazongera no kubabona rwose bari guhamya Yesu. Icyo nkundira Imana rero, izana umwe muri bo, umugabo w'umunyamategeko witwa Gamaliyeli, urumva nawe yari umucamanza muri bo, kandi wowe uhabwa n'abantu bose, ni ukuvuga ngo yaravugaga ari kwijyana, yarubahwaga. Rumva ni Imana yamuzanye, ni Imana yamwesubiriyemo kuza ngo avuge ibyo yavuze aha hantu, ari byo ngira ngo tuvugeho. Arababwira ati, muheza aba bantu gato, hari icyo nshaka kuvugana namwe. Ntabwo yashaka ko intumwa zibyumva, urumva nyine bari bagiye mu muhezo niko navuga. Abwira bagenzi be ati, mureke mbabwire, Imana ni umukozi w'umuhanga. Ati, ibintu turimo mwitonde, kuko urumva nibyo Imana yari yamuhishuriye. Mwitonde ibyo mugirira aba bantu, aka karengane turi gukorera aba bantu, mwitonde kuko bitazatuviramo ingorane, bitazavamo ibibazo. Mu bwenge bwe, mu buhanga bwe, mu cyubahiro cye, avugana ubwenge. Reka mbabwire, ubwenge ni ngombwa, ubwenge ni ngombwa, kurangwa n'ubwenge ni ngombwa, kumenya kwisobanura ni ngombwa, kumenya ibyo ubwira abantu ni ngombwa, kumenya uko witwara ni ngombwa. Ubwenge, uyu mugabo yari afite ubwenge cyane, namukunze. Arababwira ati, reka mbabwire, twitonde mu byo turi gukora. Abaha ingero z'abantu babiri, arababwira ati, murabizi ko mu minsi ishize hadutse umuntu witwa Teyuda, yahagurutse avuga ko ari umuntu ukomeye, nuko abantu 400 baramukurikira, bukeye aricwa, abamwumviraga bose baratatana bahinduka ubusa. Yarabwiye ati, mu by'ukuri yari yaje ari igitangaza, akomeye, abantu baramuyoboka, abantu bamwiruka inyuma n'ibiki byose, atari ko amaze kwicwa, abari bamukurikiye bose nta n'umwe wigeze kugaragara. Ati, ikindi gikurikiyeho, nyuma ye nanone mu gihe cyo kwandika guhaduka umuntu w'umunyagalaya witwa Yuda, agomesha abantu benshi baramukurikira, nawe aricwa, n'abamwumviraga bose baratatana. Haduka undi nawe aza nyine n'ibikabyo byinshi, ariko ngo amaze gupfa abamukurikiraga bose barazima. Anone harabwira ati, kandi none ndababwira nti, muzibukira aba bantu mubarekure, kuko iyi nama n'ibyo bakora nibiba bivuye ku bantu bazatsindwa, ariko nibiba bivuye ku Mana ntimuzabasha kubatsinda. Mwirinde mutaboneka ko kurwanya Imana, andahakunda cyane. Arababwira rero ati, aba bantu nabo reka tubareke, kuko izo ngero mbahaye ebyiri mu by'ukuri zibumvishije ko iyo umuntu yihangishijeho ibintu bitavuye ku Mana birarangira nyine. None aba nabo reka tubahigishe, n'ibi bintu bakora, ibintu byo kwamamaza Yesu bakora, bakavuga Yesu wanagiye utanaboneka, bo bavuga ko Yesu yanapfuye nta nubwo bemeraga ko yazutse, baravuga bati, aba bantu rero nimubihorere. Kimwe n'izo ngero zindi mbahaye ebyiri, aba bantu n'ibi bintu bavuga mu by'ukuri ari ibyo bihangishijeho, reka tubahe igihe, mu kanya gato biraba bitsinzwe, kuko bazapfa, nibamara gupfa n'uwo bavugaga n'ababakurikiye n'abayobozi byose bizazima. Ashyiraho ijambo nakunze cyane, aravuga ati, ariko iyo ariko muyumve, aravuga ati, ariko niba biva ku Mana, mwitonde ahantu, niba ibintu barimo bituruka ku Mana, ntabwo muzabatsinda. Niba koko mu by'ukuri Yesu bavuga ari Imana, niba mu by'ukuri Yesu bavuga
ari umwana w'Imana niba mu byukuri Yesu bavuga yarapfiriye abantu niba mu byukuri ibyo bavuga Yesu niba yarasubiye mu ijuru ku Mana niba ibintu bamamaza koko niba biva ku Mana ntabwo muzabatsinda ntabwo muzabatsinda ahubwo mube maso udasanga muhanganye n'Imana ayo ni amagambo nakunze cyane kandi ni amagambo akomeye rero ijambo ry'uyu munsi bene data rirashaka kutubwira ko ibintu turimo ibintu duhagazemo byo kwamamaza Yesu no kuba twaramukurikiye no kuba twaramwemeye nk'umwami n'ubugiza bugingo bwacu ni ibintu bidatsindwa ntabwo dutsindwa utuyoboye ntatsindwa Imana ishimwe rero nagira ngo nkomeze abakristo aho bari mu mpande z'isi nagira ngo nkomeze abakozi b'Imana bamamaza ubutumwa bwiza nagira ngo nkomeze bari muri uyu murongo wo gukurikira Yesu no kumuhamya no kumwubaha no kwihana ibyaha kubwe tukababarirwa no kwizera amaraso yamenye ku musaraba i Goligota no kugendera mu ijambo rye no kurangwa n'urukundo nk'uko yabidusigiye tugakora ibyo yadusabye tukavuga ubutumwa abantu bakihana ibyaha bakababarirwa abantu bakabatizwa bakajya mu matorero amuhamya abantu bakajya ku igaburo ryera abantu bakarangwa n'imbuto z'umwuka wera nagira ngo mbabwire mwa bantu mwe mumeze mutyo ko mwahisemo neza kubera ko ibingibi duhagaze mu ntabwo bitsindwa namwe murebye agiye babwira intumwa n'abigishwa abo Yesu yari asize izo ntumwa n'abigishwa utuvugana barapfuye ni ari nawo mutego babategaga bati abangaba nibamara kuvaho n'ubundi aho bose babakurikiye bizazima ibintu turimo ntabwo bizima Imana ishimwe gukurikira Yesu nta gihombo kirimo ni umwami uganje ni umwami iteka azahora ku ngoma ni ukuvuga ngo ingoma Yesu ntabwo ihanguka ntabwo izima ntabwo ku isi hose hari abamukurikira hari abamwemera Imana ishimwe ubwo rero nagira ngo tubihagararemo neza kandi tubishikamemo cyane kubera ko intumwa baziteza imitego Gamariyeli Imana imuhugisha yavuze neza aravuga ati twitonde kurwanya aba bantu reka nkubwire mwene data ujya witonda kurwanya abana b'Imana ujya witonda kurwanya abakozi b'Imana jya witonda Imana ishimwe arabakebura twitonde tutazisanga duhanganye n'Imana aba bantu ibintu bakora niba biva ku Mana ntabwo tuzabashobora ntabwo bazatsindwa ariko niba ari ibintu bihangishijeho ubwabo niba ari ibintu biva muri bo niba bashaka kumenyekana niba mu by'ukuri bashaka kwigarurira abantu gusa ku bw'inyungu zabo ntabwo bizambara igihe ariko ukuri kwari uko bivuye ku Mana ari nayo mpamvu tukibahagazemo uyu munsi ari nayo mpamvu tugihamya Yesu uyu munsi ari nayo mpamvu tukimukorera ari nayo mpamvu tumukunda ari nayo mpamvu tumuyoboka hari nayo mpamvu dushishikariza abantu kwihana ibyaha no kumwakira mu bugingo bwabo bakababarirwa Imana idufashe cyane turi mu bintu bidatsindwa turi mu murongo w'ukuri turi mu murongo mwiza cyo ndagikunda cyane turi abana b'Imana kubera ko abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ububasha bwo kuba abana b'Imana turi abana b'Imana Imana ishimwe turi abana b'Imana tubihagararemo neza tubikomeremo nubwo urucantege ruhari nubwo abantu nyine babirwanya umva babirwanyije kuva kera kose abantu bagiye barwanya Imana ariko iby'Imana ntawe ubirwanya ngo abishobore ab'Imana ntawe ubarwanya ngo abashobore kubera ko bararinzwe Imana ishimwe umurimo w'Imana urarinzwe Imana irawureberera ni umurimo wayo nimucike intege ni umurimo w'Imana itorero ni iry'Imana mwicike intege mwitentebuka Imana itubereye maso rero iri jambo ni iritubwira ngo ibyo duhagazemo ni uko kuri byavuye ku Mana nubwo babiteza imitego ariko ntabwo dutsindwa turi mu kuri turi mu murongo Imana ibahe umugisha bene data mwagize neza kuza mu nzu y'Imana mugize neza kumva ijambo ry'Imana abazadukurikira nyuma rero kuri Kwizera Yesu TV namwe muhabwe umugisha twese tubihagararemo neza tubigumemo neza kubera ko uturangaje imbere ni umwami Yesu ni umugabo udatsindwa ubwami bwe ntabwo buhanguka
kandi tuzabana nawe iteka mu ijuru yagiye kudutegurira aho tuzaba. Amen. Yarabitubwiye. Ati ngiye kubategurira amazu muzabamo. Ati ayo mazu rwose arahari. Ati yaba adahaye Imana ibabwiye. Yesu ari kudutegurira aho tuzaba, tubigumemo, dukomeze twere imbuto zikwiriye abihannye, tugendere mu ijambo ry'Imana. Bantu bihana ibyaha, abantu bamuhindukirire, n'umwami w'imbabazi. Imana ibahe umugisha, reka dusenge. Mwami Yesu turagushimye, umwami w'amahoro. Ngoma yawe ntabwo igihanguka. Abayiteza imitego bakayitega iminsi byafashe ubusa. Kubera kuri Imana kandi urakomeye. Waje mu isura ducunguye uduha agakiza. Duhindura abana b'Imana turagushima Mana. Iyo mpamvu usaba ubwoko bwawe mwami. Aho ku isi hose kugira ngo imbaraga zawe zibatwikire. Imbaraga zawe zibarinde. Babihagararemo neza batanyeganyega. Kubera ko ubwami bwawe Yesu ni ubwami butanyeganyega. Ni ubwami butazahanguka. Urakoze rero kubwira ijambo. Reka rigira aho ridukura n'aho ridushyira. Reka amahoro yawe aganze imitima yacu, icyubahiro kibi cya bihe bidashira, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. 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 Yesu niwe nshuti yacu, ni utwikorerera imibabaro.